Uba ukiri umugabo, uba ukiri, uba uri cyangwa imyanzuro yose Ese yagufatira. ubwo narakubakiye inzu No, nkayikuzanamo akayikuzana. nkambwira ngo Ariko buriya John, umwanya urimo uri kubisesengura, ariko buriya umwanya urimo, buriya umugore bavuga ko umugabo aryoha. Yaryoha. Iyo umugore yakuryoheye rero umugabo yakuryoheye ntacyo utamukorera. Ibyo wabikora, reka nkwemere. Inama Nemera wenda. nemera ko dushobora kunananya nawe, nanjye ati rero kubera ubushobozi dufite ubushobozi bumeze gutya, kugira ngo amafaranga tuyashore muri iby'ubukwe n'ibindi byose, ahubwo njye hano nari mfite inzu, aho kugira ngo tujye byo gukodesha, reka tuze muri iyi nzu, urumva, twibere muri iyi nzu, mukabiganiraho, akumva nawe ideas ze, mukazihuza, mukavuga ati nta kibazo, reka dukore ibi ngibi. Ariko reka ubu ntereta, rega ubu uri untereta. Nari nta nkuru twabonye y'umuhungu wariye amafaranga ya mbere, undi akaza akamuha menshi, umukobwa akamuha Amaze menshi, ndigendera. yarangiza agahita agenda kuri wa wundi, bigateza ikibazo, bakajya kumufunga. Byabaye Ariko mu business. nkuru bavuga ko abenshi ni ababyaye, abenshi ni ababyaye. Ntabwo ari ikibazo. Niho bisaba. Warabyaye, ntabwo Kubyara ntabwo ukunda se ari abantu ntabwo bashaka ntabwo abantu bikwiye babyara. kuri noza. Kubyara utarashaka ntabwo ari ishema erega. Hari umuntu ugeze kumbwira ngo nari rwose ntabwo washaka umukobwa wababyaye, urega ngo none se ngo ntiyabonye ikipe itangira ngo ari 1-0 ngo bitangira. Urumva uri icyo mubwira, ntabwo kubyara nyine ni iyo ugize amahirwe ukabona ufite, nk'uko John abivuze, iyaba byagiraga ishingiro wenda bikaba gutanga amafaranga si ikibazo. Ntabwo ari Ariko ikibazo. Uburyo ayo mafaranga atangwamo. ari buze kubakwe mu bantu hagati yanyu. Ati, "Ah, sha, njye turi kumwe se burase wanjyanye kubera urukundo cyangwa n'ubufaranga bwanjye naguhaye?" Bajya bavuga ngo ntasobanura kuba nyuma. Reba iyi nzu tubanamo ubu rero, nawe uricaye aho ngaho, wicaje nawe n'iki n'iki. Reka Aho nk'akantu ngaho. gato gusa koroshye. Urumva, ubonye nk'akanyu kagana nk'abantu bashatse, bashakanye, akakubwira ukuntu bahuye n'icyabahuje, urumva, ujya kubona ukuntu avuga ati njyewe uzi madamu, ahantu twahuriye aha ngaha, bigenda gutya, birangira bigenze gutya. Urumva, ujya wiruka, lakini Nzeyimana ntajya avuga ukuntu umugore bamenye muri betting. Niba utwo tuntu tumeze gutyo, noneho aho ugiye kugenda ngo nanjye ngo nawe ukajya mu ruhame ukavuga ngo yampaye inzu. Yampaye inzu bituma nemera gushakana Inzu ni nawe. ikihe? Byumvikana. None se Byumvikana. Oya, Yewe inzu, ariko buriya gukunda umuntu hari ibintu byinshi. Hasi kubivuga nkaho N'urugero. byaba bayiguhaye wanjye. Nanjye uravuga ngo wayihawe. Wowe navuye ngo Yaraje. Hano ikintu cyo kukubwira, wowe utegura wawe. Mbese ikaba yo kubaka inzu. Hari n'umuntu utaza yenda amahirwe yo ufite akazi uzajya uti Kuri Ariko akazi nabwo n'uzamushaka ntazamushakisha ashingiye ku kazi. Yego, Ariko akazi kararangira, sibyo? Yego. Ariko nkubwire gusa ntabwo tuzi yari afite Oya, John, oya, ibirenze. John, oya, John, oya, tube nuza mu gushaka. Yubatse? Mu gushaka. Oya, banza Njye wumve. ndubatse. Nanjye ndubatse. Sibyo? Mu gushaka hari ibintu ugenderaho, uretse gatoya hari ibintu ugenderaho. Icya mbere ni urukundo, ushobora gukunda umuntu, ariko urukundo hari ibintu biba byarufumbiriye. Icya mbere, umushatse asa neza n'iki byose, ni uko afite akazi. Reka, reka, reka. Buretse None se gato, none se umuntu udafite akazi Wari ntabwo washaka se? bashaka. Wari washaka? Okay, ntabwo Kamubwire. ndashaka basi. Voilà, reka nkubwire. Atagukurikirana, uretse Yego, uretse yego. ndaje, uretse. Voilà. None se kuki none ufashe abashomeri b'abakobwa n'abashomeri ufite, ninde ufite amahirwe menshi yo kurongorwa mbere? None se abakobwa bafite akazi ahubwo babura abagabo, bamutinye kuko afite amafaranga. Ngo iki? Ndagukomye aho ngaho. So eko icyo nkubwira ni igiki bo, ni uburenganzira bwawe, ko n'ubundi ntabwo ari itegeko nagenwe ko nzashaka umugore udafite inzu ushaka kwigira. Ahubwo ikibazo ni kimwe, yaba itazaga mu by'ingenzi uri kuza ugamije. Nibyo nangiye kuvuga. Voilà, ego. Buriya akenshi n'ingo nyinshi zuhana ibibazo zo gusenyuka n'ibindi byose bishingira kuri icyo kintu kiba cyabaye before ikindi, kuko icyo buri cyakabaye before Icyagusunitse cyakabaye gushaka igihugu ari rwa mbere rukundo na mbere. namukundiye ABCD, bitari ibijyanye n'ibyo bintu uri kuko ibyo bintu uyu munsi ushobora kuba bifite. Ntitwageza gutanga mu rugero tuvuga ngo niba wowe warashatse nk'umuzika cyangwa umupolisi, ejo ukamubona kuri yellow paper yamwirukanye n'discipline, ubwo nawe uzahita umwirukana. None se Ntabwo umugore uzaba ugomba ukimwirukana. kwihangana ukabana Urumva? nawe. Ugomba kwihangana, ariko waramukunze, sibyo? Ariko nugenda ngo nashingiye kuri ibi ngibi, ibyo bintu ejo bigateza Ese ibibazo, John, iyo nzu ejo hakaba umwuzure igasenyuka. Mu gushaka, reka mu gushaka ntuzagendera kuri condition z'umugabo ufite akazi. Ako se kamubaze Jean Pierre, reka mubaze ikibazo. Ntuzashaka umushomeri. Reka nkubwire Ntabwo Jean Pierre. cyazana umushomeri. Erega None se uyu nawe afite akazi, amushaka Ese adafite akazi, niba nibakubaka. None se ngo Ese mu akazi mafaranga ahembwa, oya, reka nkwereke, mu mafaranga ahembwa ashobora kuba ati reka rero mushakire aka business ukora, urumva, akaka credit, agafata miliyoni 4, akagura Lifan, akamushyira hariya, atugenda. Kandi agakora neza, kandi urugo agakora rugatera neza. imbere. Ibintu byose ni mindset, ni ukubitekereza. Warongorwa Ese- n'umugabo Ntabwo n'umugabo udafite akazi. Cyane Cyane rwose, rwose, ni ibintu bishoboka. cyane rwose. Ese Ese asa nuko yamukunze. Nicyo kintu. Ese Jean Pierre, reka mubaze ikibazo. Urukundo muri iyi minsi Jean ntabwo Pierre, reka rumeze nkubwire. kimwe. Muri Reka iyi minsi nkubwire. hari ibintu byose. Erega muri iyi minsi, erega uri ikibazo, mwambanye abanyapolitike namwe, nicyo kibazo. Oya, ntabwo ari Ntabwo abanyapolitike. ari Ese ibintu byumvikana. Feya, nta bintu Ubwo Ikibazo hano gihari. ushatse umuntu afite akazi kakabura, Oya, wamwirukana uzi se? ikibazo gisigaye gihari? Eh. Urumva, ubu ngubu umuntu arikundana, umugabo n'umugore barakundana, sibyo? Eh. Bakundana neza, bagatangira ngo yamuhaye isombe, ngo yaramuroze. Urumva, kubera iki? Kubera ko abantu bazi ko nta gukundana kukibaho. Yamuhaye isombe y'igicucu. Iyo abonye ibintu, ubu uje hano ngataka umugore wanjye ati shate bagabo, isombe yagize Babaye gutya. isombe y'igicucu. Kandi mu by'ukuri ndavuga ibiri ibyo akora. Urumva, none nawe uriho uravuga gutyo, niba umuntu ashobora kuvuga ati ngiye kumukunda kubera ko ngo afite akazi, in case karangira, ni mu gihe karangira nimuzahite munangizanya se? Ntabwo ariko ariko iyo ari urukundo, ubuzima bwose mwacanamo. Bwose mububana. Ako kazi ufite wamushakira nawe ibyo akora, naba kaba ari akabutike, yaba ari ibiki, agakora, kandi nawe ugakomeza n'akazi kawe byakomeza gukora. Rero si nibyo ngiye kubabwira ngo uze muri n'abagabo aha ngaha biroroshye. Usanga akenshi abagabo ashaka umugore arusha imyaka, kandi umuntu urusha imyaka hafi 8 akenshi uba umurusha n'ubushobozi. Rero se ko hari abantu bashaka, ugasanga umugore ni umunyeshuri, nta n'akazi agira, nyuma y'imyaka nka 30 babana, umugore akazaba na minisita? Wari wageze Bitewe n'uko bashakanye nta kintu na kimwe agira, ariko urwego agezeho ni urwego rwiza rushimishije. Akubwiye Ushobora kuba afite akazi uri agira kuvuga igihe agera. neza. Kutambwiye se umugore ushaka n'umugabo nta kazi afite bikazagira gute? Nabyo birashoboka cyane. Hari igihe ushakana n'umugabo afite n'akazi akanakabura, akaba yanamara n'imyaka 10 ubana nta n'akazi agira. Mbese Brandine, ntabashuke abasore bashaka amafaranga. Ntabwo ari Bashaka ukuyashuka. amafaranga. Urajya ngo twebwe twigeze tubyanga se ngo bakuyashaka? Bakubwiza uko- Ariko John, ubushobozi ufite bukurimita. Hari n'umukobwa utajya guteta bitewe n'amafaranga, hari n'umukobwa rwose utanatinya. Izo ni mentalité. Bitewe mentalité. Iyo ni mentalité. Mentalité nakuvuga ngo na John ubu tuvugana turi tuvugana gutya. John ubu nyawe wamenye yabaye umunyepolitike, yabonye akazi. Namwe Buriya rero reka nkwereke. Reka si ukuvuga ngo ni ukubivugira hano n'ahandi narabivuze. None se ugize gukora iki? Ntabwo Nk'ubu mu mu myanya ya gavana politiki, ubaye nka mu myanya gavana ya wawe. politiki, So, ntabwo nabishobora. Nawe Reka nka nguhe urugero. sinishoboye. Njyewe ahantu nayoboye, niswe ngo nayoboye, nayoboye ni shefu w'ishuri. Shefu. Kandi ntabwo bantoye kubera ko babonaga ko mbishoboye, ahubwo ngo bantoreye kubera ko naderanjaga, baravuga ngo reka dutore abagabo gusakuza. turebe ko azongera gusakuza. Noneho bantoye ninjye muntu wakoze agashya katigeze kabaho. Noneho bantoye, nakwandika abasakuza nkiheraho, nkatwara liste. Ati, "Ni njye wasakuza." Bahamagara abagabo, John nkaza hano, Kandi nawe nkakwitura urashima. n'abandi, twe twese duseka. Rero imyanya ya politiki rwose ntabwo nayishobora. Zavuga ibi ngibi mfite facts z'ibintu nasomye, ariko kujya kuvuga ngo njye guceceka, shaka gucecekesha wawe muceceke, kuko ufunze umunwa wawe muki. Kandi imyanya ya politiki myinshi ni uguceceka. Ntawuvugana. Kandi hari igihe uvuga usanga ukwirasa mu mazi. Kandi twe tuba tuvuga ukuri, kandi muri politiki ntawe uvuga ukuri. Uvuze ukuri Kuko hari igihe usanga bikugarukiye, uravuga ngo inshingano ntizubahirijwe, kandi uri ariwe ugomba Kandi ariho uri. kuzubahiriza. Ugasanga nyine rero, ariko rero biba byiza iyo uri mu mwanya wo kunenga umuntu, biroroha. Biroroha. Kuko waba uri mu mwanya wo Cyane kuvuga ngo uri rwose. mu banengwa. Sha, nuko bimeze bo, nibyo mu karere ka Nyamasheke, mu murenge wa Nyabitekeri nyine, ubwo niko bimeze. Ntabwo ari ubwa mbere bivuzwe, bimaze igihe bivugwa. Urumva ngo isake yasimbutse. Ariko Isake, jyewe abarundi baragendaga Kariya gasake kari keza. Isake akaza kurya isake uri umuntu. Uri wenyine sha. Uragomba uyimare kugira ngo ugaragare ko uri umugabo. Ariko Kariya kantu kari keza. Brandine, nubwo wicara umenye ko ikibazo cy'abagabo gihari hanze aha Ariko ngaha. ibyo ni ibiki shange? Oya. Ubwo rero ubona bakugira kuri ukagira ngo ni ikintu Ntabwo cyose gutera ubwoba Ibyo ngo ntabwo ari bibi ahubwo cyane. habuze abafite ntabwo. ibitekerezo bizima byo kubaka. Jean Pierre abanyibasira nabi. Ubwo inzoga zihagaze. Abagabo Ariko hari bagiye hari kuboneka. akantu mwibagiye kuvuga. Abakiriya, abantu barimo bagenda bagiye guhomberega. Uzi ko abantu bagiye kuba Bagiye nuko nta gusubira suku ku isuka. igihari, ariko abantu bagiye gukwiye gusubira ku isuka. Nese niba hari umuntu waranguzaga hano hasi Afite nk'igicredit cya miliyoni nka 50. Abantu baranguzaga hano hasi afite, abenshi bakoresha amakredi. Benshi, hafi abantu benshi ni no mu amakredi. mvugo nyinshi abantu basigaye bumva barishyizemo ngo udakora na banki nta kintu wageraho, niko abenshi bavuga. So abenshi bafite amakredi hariya. Urumva hari ukuntu byagenze. Hari umuntu twandikiye mu kanya uriya, nk'uruganda rwa B1, buriya ngo abenshi bamaze no gucika igihugu, bananagiye bamwe, ahubwo bano basigaye hasi nibo bagiye kubigenderamo. Abenshi bano bakiriho bari barageze iyo bajya. Ahubwo twitege nukuvuga ngo ubushomeri bwiyongereye. Turimo turaririmba gusesengura n'isa, ariko ubushomeri ku isoko bwiyongereye. Izi nganda zakoreshaga abantu. Kandi ikindi- Uyu muntu acuruzaga hano Ikindi- harimo abantu, hari umunsi wakoreshaga abakozi bageze muri batanu muri depo burya ngo bacuruza. Ikindi, hari ikintu tutakomojeho kandi nacyo abaturage bakimenye, bacumve, nikiba ntikizabatungure. Buriya leta yakoze ibi koko ni byiza nkuko tubivuga, wenda abantu yarengeye abaturage babo kugira ngo badakomeza kwicwa n'ibyo ngibyo, ariko twibuke ko hano abantu batangaga imisoro. Iyi misoro yagiye, sibyo? Murumva izagaruka Abantu muri iyo sura. bayitegure. Izagaruka mu yindi shusho. Urumva, izagaruka mu yindi shusho, kandi usanga ubuzima buremereye b'abaturage. Kuko leta- Ziriya nganda zose tureba zose Zasora- batangaga imisoro, zasoraga. Cyane, Hari oya. n'amafaranga Ni agiye nazo kugenda. zasoraga cyane Ni kurusha nazo izindi zasoraga ahubwo. cyane. Kugira ngo iyo misoro yo kugenda gutyo ibe fufura irangire, hari ubundi buryo buzaza, urumva, buzaza bukavaringa ya yindi yose. Niho uzasanga ibiryo byasubiye he? Byasubiye kuzamba ku masoko, ibiciro byazamutse. Cyane. Ariko rero mureke babwire, buriya nta buri kimwica. Ushobora guhagarika inzoga ngo zirwishe urubyiruko, rukirukira muri betting. Wahagarika betting ngo iri kwica urubyiruko, bakirukira ahandi. Hari Erega sosiyete imeze nka bife. Iyo ugiye kuri buffet warura ibyo ushaka. Uzasanga undi Bafunga yarura imyumbati, undi amateke, undi ishakira indyo ya kinyarwanda, undi ifiriti, bitewe n'ibyo ushaka. N'ubuzima nk'ibyo uvuga, barafunga inzoga haze betting. Betting nibayifunga bajya mu kindi. Iyo babijyanye rimwe rimwe. Iki na betting. Betting se, betting. Iyo twakoze inkuru hariya, abantu barabasinzira, basinziriramo. Inzoga ntabwo ari gahunda za leta, urumva? Inzoga ntabwo ari gahunda za leta, betting ntabwo ari gahunda za leta, ahubwo ni abantu baba babyihishe inyuma kubera inyungu Ni abikorera. Ni abikorera bashaka Erega n'ubundi rero ko igihugu cyo gikeneye, erega abantu bashora mu gihugu kugira ngo Ariko imisoro ntabwo iboneke. bashora mu bindi bizima, ntabwo bashora mu bindi Erega bizima. Erega nanone ako Ariko reka dufate urugero. Buriya hari ikintu Rusamu yambwiye nagitekereje. Uriya umuntu ashobora kumwe nk'akantu kakambuza gusinza, nkabaza nkagatekerezaho. Samu twigeze kuganira, arambwira ngo ariko baga ngo uzi ko ikintu iyo kivuzwe cyane kenshi gisubirwamo kenshi, niyo kitaba ari ukuri gihita gihinduka ukuri. Bishatse kuvuga iki? Buriya wifashe ukavuga ati: "Ngewe hano hantu ngiye kuzajya ncuruza igikoma," ukakimenyereza abantu, ndakubwira wazisanga wagiye gucuruza n'izo yabaye ntoya, bitewe n'ukuntu bamenyereje icyo gikoma cya buri munsi. Wamenyereje ko yari Hari ahantu njyewe nzi hano Ubundi ari se ubushakashatsi bwarakozwe, usanga umugabo wanyweye igikoma aba asa nabi? Wanyweye icyuma niwe uba usa Reka neza. mbwire, rero twahaye Gapira umwanya, twamuhaye umunota wo gushishikariza abagabo ibyiza by'igikoma, aranga. Ati: "Shishikariza abagabo ibyiza by'igikoma," byari bafunze, aravuga ati: "Shwe se." Hari ingero zoroshye. Nakubwiye ngo iyo ugiye muri toilette ivuyemo umuntu unywa ibyuma, nibwo wumva ingaruka z'ibyuma kurusha n'ibindi Umuntu anywa byose. ibintu bimeze gutya. Urumva, ugashinga hariya rwose ukavuga ati: "Ngiye curuza igikoma kimeze gutya," abantu bakitabira pe. Ahubwo Uzumva. Bagabo bakanuvuze niko leta ni iheka abantu ikintu baranywa, kuko biba byinshi Bashaka ibintu Ntabwo abantu Urambwira ngo umuntu wakuze yinywera inzoga asoma Ya masaka yaciye mu kigage. Reka dutange urugero. Bafate, bakore igikoma bajye Reka banywa. dutange urugero rw'ibintu bifatika. Tuvuga ibintu byanditse kandi bifatika bizwi. Muzi impamvu Gisimenti yafailinze ntibe successful? Bari bayifunguye kimwe n'amarangi. Amarangi, kubera ko nta bintu by'inzoga by'uburaya bihaba, niyo mpamvu usanga igihe cyose Byarakomeje. hakomeza aba success, hakomeza kuba successful. Nuza Gisimenti, ndibuka twakoreye coga mu Gisimenti mikoro kwa Covid. harashyushye we. Urumva hashyushye hameze neza, ariko bahise Ariko abantu bagira iki? bari guhomba, abantu bacuruza Bahise banafunga. Cyane cyane abantu benshi Byararangiye. bacuruza mu Urumva? Gisimenti batangiye Rero nibyo guhomba. nankubwira, leta ishobora kureba ubundi buryo bufasha abaturage bose. Ntabwo tuvuze ngo abantu bose baba barakoreye, nushaka akanywe, ariko akanywe mu bundi buryo butandukanye n'ubu ngubu bwa akajagari, kandi byose byashoboka. Erega leta ni abantu, leta ni abantu, natwe turi Reka mbwire, abantu. abagabo bajya bavuga ngo business zitubahirije amategeko zifite ukuntu zitanga amafaranga menshi kurenza. Hari umuntu wigeze kubaza ngo mbese ngo ufite business idea mu mutwe wawe, hari igitekerezo cya business wakora? Ati: "Business ndazifite nyinshi, ahubwo ikibazo ni polisi." Ati: "Polisi ni inkumira, ubundi business ndazifite, iyo baza polisi ivuyeho gatoya, business nashyira hanze zabakangana." Rero business buriya akenshi usanga Zitemewe zitemewe n'amategeko. Zitemewe n'amategeko. N'ubundi bintu bitemewe byose nibyo bigira agaciro, nibyo bigira Zirinjiza. amafaranga. Niyo mpamvu rero kuvuga ngo ngaho kuvuga ngo bashyireho ngo ibintu ngo bashyireho ngo abantu bajye mu marangi kurya imiceri, ngo bareke inzoga, bizagorana. Ibintu byose bibujijwe, akenshi usanga abantu bagira amatsiko kugira ngo babikurikire. Hari umubwiriza umwe wageze kwigisha, atanga urugero, avuga ukuntu ngo yagiye gusura pasiteri, yabwiye pasiteri ngo azaze amusure. Araza, ahageze yari umukristo, noneho ngo yari yamuteguriye ku meza, ariko ashaka kumugerageza ngo arebe ese ibyo bigisha niko babishyira mu bikorwa. Yaragiye afata inkoko arayipfura atayimenyeho amazi, afata amoya yose ayashyira mu isorori nziza, ayishyira nk'ahangaha. Arangije afata inyama azishyira mu yindi sorori itagaragara ko yakabaye harimo n'ikintu. Arangije aramubwira ati: "Rero hano ni mu mujyi, umuntu ararura, hanyuma uze kuza kujya hano Ameza hano rwose. hano nta kibazo utahegera." Amuha na briefing ati: "Hano nta kibazo wegere kuri aya meza, nta kibazo." Undi aragenda, ko yari abizi, ko yari abikeka ko ari bumere, aragenda ajya ahantu mu cyumba, akingura idirishya, arareba. Aramureba. Pasiteri ngo arahaguruka, agira gutya arareba, abona nta muntu urimo ureba. Aragenda apfundura Ya ya sorori sorori irimo bamugujije. amoya. Apfunduye amoya, ahita aguruka, umuyaga urayagurutsa. Urayatwara. Arangije atangira kujya munsi atoragura, Kuyatora, atoragura, kuyatora, asubizamo. Wa mugabo araza aramureba, arangije aragaruka: "Mwese burya mutwigisha ibintu ntimutubuza ngo ntitukazajya dufata ibitatureba, ntimugakora ibitatureba, kuki waje hano?" Wajyaga. Nibyo tuba tuvuga rero, ibintu bibujijwe akenshi umuntu agira amatsiko kugira ngo agire iki? Abirebe, anabikore. Urumva, niyo mpamvu rero leta iba ihari kugira ngo irebe bano bantu bakora ibi ngibi, ese barakora ibyemewe, amategeko aravuga iki? Ariko hakazamo na bya bindi twavuze byo gukingira ikibaba ya makoperative ya Duhishirane abari aho ngaho. Duhishirane. Basanga nyine nta kintu babikoraho. Nuko rero N'abaremereye tujye tubagarukaho. Ay, cyane. Reka hari Buriya umuntu uvuga ngo baremera, murashaka gufunga abakire sha. Hari umuntu wigeze kuvuga ati ngo turi kuva kuri ibintu by'ibyuma bagiye bafunga ba nyir'inganda, ngo murashaka gufunga abakire, kandi ubwo ngubwo nta muntu ufunga umukire, ibyo bintu Nawe, bavuga. nawe. Ese umufunga gute? Mwese ufunga umukire niwe uri gutera inkunga akarere uyoboye, urambwira Uzi bariya bitwa ngo abafatanyabikorwa b'akarere, uriya afite ijambo ruti rya meya. Cyane. Urumva? Ese ni Ruti umuntu rya DPC uri mu karere. Urumva? Urumva? Urambwira ngo uramukire. Avuga rikagera kure. Reka turebe mu yandi makuru rero.